Mu myaka mike yakurikiye ishingwa rya Repubulika mu Rwanda havutse umutwe wa gisirikare w'abisinyenzi. Twashinze umutwe w'izininyenzi muri 61 ikizinga muri Uganda. Ni kamwezi. Hanyuma tuza gushaka izina twakwitwa. Bamwe bati ingangwa rugo abandi bati inkotanyi bose bibukwa kwa Rwabugiri. Noneho tuhitamo tuti mbese wavuga ingango ya rugo yemeye kuba ingenzi. Noneho umwe muri twebwe ati noneho abbreviation tuhita inyenzi. Inyenzi nazo ni ziracenya natwe tuzaza ducengera nkazo. Aho nyine muri Uganda hari hamaze kuza za muvuma politike zituma mbese abaturage bahugira mu byabo natwe tukigira mu byacu bigasa naho bimwe bigasa naho bihura byose. Noneho ntidukurikiranwe kandi icyo gihe Uganda yari town independence. Abongereza nabo barangara ibyo bya politike nk'uku nguku. Hari hamaze kuvuka ubwicanyi mu Rwanda kuva 59 kandi butewe n'ababirigi na parti parmehutu ya bari bashyigikiye cyane. Noneho bagashaka kwica abatutsi no kubasenya no gutwika ibyabo byose. Noneho turabireba tuti aho kugira ngo abantu bakomeze bashire reka dushakishe utunda noneho natwe tugire ini zone yo kugira ngo bahungiremo babone n'inzira ibajyane mu mahanga ari muri Uganda ari Burundi cyane cyane naho ngaho batangiye guhungira mbere. Hari furo ebyiri hari imwe dinor mu Mutara niyo nari ndimo ntegeka hakaba indi district ahitwa mu Kirundo ya Kayitare. Indi sasa objectif twari dufite yari kugira ngo nyine independence izatangwe ababirigi kuko ntibayishakaga na parlement ntibayishakaga independence. Twe rero tukagira tuti nidukuraho uriya muco w'ababirigi wo kwanga independence bazatinya bayitange. Ibitero by'inyenzi byakoreje hagati mu ntozi maze abatutsi basigaye mu gihugu imbere baratotezwa bahigwa bukware bicurwa gashinyaguro. N'uruhinja rutarahumura rwaryojwe ibitero by'inyenzi muri 1933 byatumye dukaza umurego cyane. Hari abatutsi bari inari moderi n'abandi bari radiri ariko ubwo bose bashyize hamwe bashyira hamwe bati noneho ubwo leta yemeye ko dufatanye nayo. Bamwe bari ba minisitiri abandi bari abadirigite ngunguku batuye aha ngaha i Nyamirambo niho bari batuye. Nuko hanyuma igitero cyacu cy'i Bugesera gituma bavuga ngo nibo ngo ibyitso byacu barabica kubatwara mu Ruhengeri babashyira kuri Nyamagumba ku manywa kubarasa exekisiyo ofisiyeri babica. Bityo biratubabaza rero cyane tukaza umurego turwanya parmehutu. Icyo gihe independence yari imaze kuboneka uzi ko yabayeho muri 1932 nuko turayirwanya sasa. Mu mategeko yuko kuragiza igihugu ikindi gihugu cyaraziraga gufata abasirikari muri icyo gihugu bagiyemo. Urumva rero ababirigi bari bagize Imana iryo tegeko ririho so bashobora gusaba ko ryavaho bararikomeza. Noneho ingabo z'igihugu ari iz'u Rwanda ari iz'u Burundi zisimburwa n'abasirikari bizaniye babana muri Congo kuko Congo y'icyo gihe yari koloni. Bamaze kubona yuko bazanye ingabo zo hanze ko ntabwo abanyarwanda bagize resistance. U Rwanda ruri mu mugabane wa Afurika rwagati. Abaturage b'u Rwanda bitwa Abanyarwanda bakavuga ururimi rwitwa Ikinyarwanda. Umurwa mukuru w'u Rwanda ni Kigali. U Rwanda ni igihugu gito gifite ubuso bungana na kilometero kare hafi 26,300. Rukikijwe n'ibihugu bine. Mu majyaruguru hari Uganda, mu majyepfo u Burundi, mu burasirazuba Tanzania, mu burengerazuba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo.
urwanda rugizwe hanini n'imisozi. Ibi bikaba bituma rudashyuha kandi ntirukonje. Rugira ibihe byiza by'amakamirane. Urusangamo kandi ibiyaga n'utuyaga, maze ibi bigatuma ruhora rutoshye. Uruvangitirane rw'iyi misozi n'ibi biyaga byuje akayaga nibyo byatumye abazungu ba mbere barugezemo barwita ubusuwisi bwa Afurika, igihugu cy'imisozi igihumbi. Iyo ururebeye mu kirere usanga rusa n'ubusitani bwiza bunini. U Rwanda tubona muri iki gihe rwubakiwe ku gahugu gato cyane kari iruhande rw'ikiyaga cya Muhazi kiri mu karere k'Ubuganza. Hitwaga Rwanda Rugari, umurwa warwo ukaba ku gasozi ka Gasabo. Kuva u Rwanda rwahangwa, rwategetswe n'abami bagiye barurwanira, barubohoza, barwagura abandi ndetse bakarupfira. Abazungu baduka mu Rwanda, aho hari ahagana mu 1894, basanze u Rwanda ari igihugu kinini. Basanze u Rwanda rungana nuko iyi karita ibyerekana. Baje kurwambura ibice bimwe byarwo, rusigara rungana uku nguko. Igihe rero Afurika yaterwaga imirwi n'Abanyaburayi, u Rwanda rwarabazwe maze ibice byarwo byomekwa kuri Uganda na Congo. Benshi mu Banyarwanda bibaza impamvu u Rwanda rwagabanijwe. Aho abazungu barwigabanyirije barutwaye icya gatatu cy'ubugari bwarwo. Bageze hano icyo ndeba barebye imiterere y'iki gihugu. Ni igihugu gifite imipaka ya kamere. Birebye nko mu burengerazuba hari ikiyaga cy'Ikivu. Hepfo yacyo hakaba Rusizi. Usubiye haruguru hari Birunga. Misozi birebire bisa nkaho rwose byakora no ku ijuru y'umuntu ari hasi abirora. Wakomeza wajya mu burasirazuba hakaba Kagera. Amanuka Kagera ukagera ku Kanyaru. Nubwo ntari impari ariko birebye nibyo bakurikije kugira ngo bakate icyo gihugu, bakeka ko ari nako rwari rumeze na mbere hose. Ntabwo mpamye ko babigize nkana. Aho niho basubiye mu mipaka nyine. Abongereza, Ababirigi bagabana imipaka bushyashya, kuko icyo gihe Ababirigi baragwira ati muturekere Kongo yacu, Kongo mbirigi. Ahasigaye Abongereza turahabahaye. Nibwo rero bibutse gushaka inzira y'igari ya moshi ibanye nk'uko yavuze muri Cap muri Afurika y'Epfo ikazajyana Okere mu Misiri. Bashaka guca uwo murongo rwo kugira ngo bazabone ukuntu bazahashyira igari ya moshi izayijyana ibintu by'ubucuruzwa. Ndetse n'icyo gihe badutwaye igisaka nanone n'ibijya bihugu nyine byari byaragiye mu Uganda nabyo biheze mu Bongereza. Sinzi niba bigeze no gushaka undi muhanda ndetse wavaga Dar es Salaam uca Kigoma, ubwo wenda wari ufite kuzakomeza nawo ukazagera mu burengerazuba. Abazungu bakoronije u Rwanda bwa mbere ni Abadage. Rwamaze imyaka 23 mu maboko y'Abadage. Abadage basimbuwe n'Ababirigi. Ababikurikirira hafi bemeza ko ubukoloni bw'Ababirigi mu Rwanda bwari butandukanye n'ubw'Abadage. Kubigereranya rero ndabona ari ibintu bidashoboka, kereka wenda akantu nka kamwe cyangwa tubiri nubwo Abadage banyarutse ariko hari akantu baramaze kutwereka. Abadage bakiza ntabwo bishyizemo kwangana n'umwami, bakiza hari ishangi bakojejeho igihe cy'umwami Rutarindwa, ndetse ingabo z'u Rwanda zirahashirira. Umwami umutware Bisangwa arahagwa n'ingabo nyinshi
zimwe ndetse n'izi wacu izitwaga ijuru muhigirwa n'umutware wabari hungira umwami abasanze bikomeye kurwanya abazungu atereka mbere kireka twumvikane atuze baraturana biza bityo rero bisa nkaho bumvikana bafite kumvikana barinda bagenda ntacyo barapfa ikindi mbona kitari kutuma batumvikana n'ukurebye nk'ababiriki mu byo twapfuye harimo ibintu byerekeye idini kuko ababiriki bazanye n'abamisiyoneri cyane cyane abagatolika baza rero bafite yuko bafatanye n'abamisiyoneri bakigisha idini bakigisha n'amashuri bakabafasha gucunga igihugu nabo abadage ntibara abagatolika cyane urebye iby'ubugatolika sibyo by'ubukristo sibyo bashyize imbere ubwo rero icyo ni kimwe mu bintu nyine bitari kubateranya nk'uko babigiye byabateranije urebye mu by'ukuri kire kubakabya kubigeranya ibintu itageze umwanya wo kubana ngo turebe ko bimeze abadage bagiye tutarabamenya ariko byasaga nko byari kuzakunda bikana kubitero nyine ko cyari igihugu gikomeye abadage bari bazanye ibintu by'amajyambere byinshi iyo ugenziye nko mu bihugu nkari ya hepfo za Butare bari baratangiye gucukura imyobo abashaka yamabuye agaciro urumva nyine bari baratangiye gupima umuhanda ariko ababiriki bamaze imyaka n'imyaka bagiye nta gaya moshi nimwe muri iki gihugu wenda ukagiranya uti igihugu kinini n'agahugu gato nabyo nyine bifite icyo birushanwa imwe mu mbuto ababiriki baje biyemeje kubiba muri bwa busitani bwa Kinyarwanda niy'amacakubiri niyo kuvangura abana b'u Rwanda bose babitiriye inkomoko zidasobanutse bamwe babita abanyabwenge abandi bicucu maze imizi y'urwango no kwishishanya irashora imiterere y'ubutegetsi bwa cyami mu Rwanda yateye ababiriki ubwoba babonye ntaho bashobora kumenera igihe bwaguma uko bumeze barabuhinduye rero babugira uko bifuza ababiriki kera bataraza mu Rwanda hari ubutegetsi bufite inzego nyinshi wari hejuru y'izo nzego yari umwami akagira abatware no munsi y'abatware hakaba abandi bitwaga ibisonga hakaba n'abandi bitwaga abakuru b'imiryango abo bakuru b'imiryango bakaberaho kujya baca imanza z'imiryango yabo umwami rero abo batware nibo bamutwariraga ndetse hari n'urwego rusa n'urw'abaministre akaba umutware w'umukenke ushinzwe iby'inka akaba umutware w'ubutaka ushinzwe iby'ubuhinzi akaba umutware w'ingabo ushinzwe iby'ingabo kandi noneho akaba ari umutware w'abo bantu bose baba bahinzi b'aborozi kuko mu Rwanda rwa kera umuntu wese w'umugabo yabaga ari umutabazi w'igihugu yagombaga rero kurengerwa na n'uwo nguwo umutware w'ingabo muri 1926 ngira ngo niho ibintu byinshi byahindutse ababiriki bishyiraho ubutegetsi uko babwumva uko babishaka batabarije n'umwami ibyo ariko ntawabibagaya urebye kugira ngo bajye kubaza umwami cyangwa se abatware mu butegetsi bushya batazi ntacyo byashobora kubamarira ntacyo bashobora kubakuramo bategeka uko bashaka kuva batangira kugeza mbese basa n'aho bagiye kugenda ikintu cya mbere bakoze kandi mbona na cyiza kuko iteka iyo tuvuga ibintu usanga tuvuga uruhande rumwe rw'ubukoloni tuvuga uruhande rubi gusa ariko ntitubone n'urwiza bakoze tugasa n'abarwirengagiza mukuri uko mbibona igihe cyo kwa independence byo byari ngombwa kuvuga gusa ibyo bagize bibi ntiwashaka kugira ngo wirukane umuntu umwikureho utangire ushime ibyo akora abo ubisaba ntibabona ko ufite ubwenge buzima urwo ruhande rero twirengagije nibyo ntwarandika amakuru y'ubu ngubu bakwiriye kujya babivuga ikintu cya mbere bakoze kera wasangaga hari utuntu
umutware agatwara nka mu Rwanda hose hamwe hagira imisozi ibiri ahandi akongera akahagira itatu byitwaga ibikingi barabihuza noneho bavanamo ubutegetsi bumwe bunini umutware akagarukira ahantu hamwe undi nawe none kunena nuko utu tuntu two hirya no hino batuvanaho ibyo gasanga byari byiza abazungu rero baraza babatware babakuraho babandi bingabo babatware ubutaka babatware umukenke tibongera kubaho bashiraho bitaga abashefu akaba ari bo baza bakurikira umwami munsi yabo bashefu bashiraho bisaba sushefu inzego z'ubutegetsi zigagarukira aho ngaho mu mategeko ya yuko kuragiza igihugu ikindi gihugu cyaraziraga gufata abasirikare muri icyo gihugu bagiyemo urumva rero ababirigi bari bagize imana indyo tegeko ririho so bashobora gusaba ko ryavaho bararikomeza noneho ingabo z'igihugu ari iz'u Rwanda ari iz'u Burundi zisimburwa n'abasirikare bizaniye babana muri Congo kuko Congo y'icyo gihe yari koloni bamaze kubona yuko bazanye ingabo zo hanze ko nta ntabwo abanyarwanda bagize resistance oya nta kubyanga kuko abazungu baza baje nabo ubwabo baca urugomo ukoze icyaha agafungwa banyonze abantu benshi bagiye bica nk'abantu bakabanyonga mujya mwumva inkuru ya Rukara yishe umupadiri banarwana sinayo wamwishe yishwe n'umugaragu wa Rukara umuzungu amaze gukubita Rukara hasi uwo mugabo amutera icumu ariko byitirirwa Rukara ndakeka ko bayimwitiriye kubera impamvu ebyiri kuko babonaga ko nibica hari umuntu wo hasi ntacyo bizagiraho kugira ngo gikosore umunyarwanda bagerageza kongera gutinyuka umuzungu bahitamo kwica umutware w'umwami kuko Rukara yari umutware w'umwami Rudahigwa yakundaga igihugu cyane iteka yifuza ko u Rwanda rwaba urwa mbere muri byose yigeze ku wabirebaga nk'umupira Rudahigwa y'u Rwanda rwakinaga n'ikindi gihugu ntiyicaraga umupira warindaga urangira azenguruka ikibuga ikindi ajya mu Bubiligi muri exposition ubwo hari hahamagawe Abarundi hahamagawe n'Abanyekongo bose bitwa ko bari muri Kongo Mbirigi na Rwanda Burundi baragenda bashaka kubacumbikisha hamwe abantu bari bagiye i Burayi ariho bakihagera Rudahigwa we mbere yo kubatwara yabashyize ahantu mbese nk'abateze umupira bitegura kujya gutera umupira abashyira ahantu bagira za myitozo y'imikino bagombaga kugira ariko ntujya hagararira aho ngaho akabigisha n'uko bifata agira ati aho mugiye ni mu bazungu bazabagaburira bazagira bate muzifata mucya bakasa mbese n'ababatekera nk'uko bazana amasahani ya masahani ishyano ryose n'iki babigisha uko bagomba kwifata ku meza kugira ngo batagateza u Rwanda urubwa bakarutuma baruseka arabajyana baha amategeko arababwira ati uzayarengaho nzamuhambiriza indege aze agarukiye mu Rwanda ariko nindi ugarukamo nzinjira asohoke abana bagenda kuri ubwo buryo bageze mu Bubiligi bashaka kubacumbikira hamwe n'abandi n'abazayiro n'abarundi Rudahigwa aranga abwira umuzungu ati abanyarwanda nibajye ukwabo ndabizi nimwe mu dutegeka twese ariko sinshaka amafuta azakorwa n'ikindi gihugu ngo yitwe u Rwanda ikindi cya Rudahigwa wabonaga Rudahigwa yari umuntu ukunda amajyambere cyane ikimenyetso ni uko akimu itorero yatoye ry'indashyikirwa mujya mwumva ntiryagiye guhamiriza gusa yahereye ko ashyiraho ishuri ry'imyuga babigisha kubaza babigisha gutwara imodoka ku buryo indashyikirwa wese wagiye muri iryo torero yari afite umwugazi nawe kandi ubwo yakundaga gukoresha amaboko wasangaga iwe ababayeyo n'izo ndashyikirwa iteka ku mugoroba nk'iki gihe wasangaga bakwije intorezo basi ibiti n'abarimo barushana reka nongere mbabwira ibindi ibyo nibyo nibonenaga biri mu matwara ye
ariko kubyo yakoreye Rwanda rudahigwa ni wakuye ubuhake yabitekereje muri 38 arabisaba abigi bayimwima abigiraho muri 53 ni nawe wakuye intuzi akazi ngo kuvuga akazi nuko ibyiza no kubisobanura uti wagira uti umuntu muzima yakora akazi abantu bakazatungwa n'iki ibyo akazi tuvuga nibyo bita koruve mu gifaransa byari ugukorera gusa ntuhembwe kandi ukagenda tere wubishatse babiguhatiye rudahigwa nanone ikindi yakuyeho ni ibindi byo kunena ngo umutware ntasangira ntagira ate ubwe inyanza ateranya abahutu n'abatwa n'abatutsi barasangira umusaza Kanamugire Filipo aragira icyo avuga ku kintu gikunze kuvugwa cy'uko umwami Rudahigwa yeguriye Kristo umwami u Rwanda ibyo bituruka ku kwemera k'umuntu hari benshi nyine bayivuga bati yabitewe na n'ibya politike kugira ngo ashobore abapadiri abiyegereze hari abandi bavuga yuko yari umukirisitu ukunda Imana kandi Imana si ubwa mbere mu Rwanda twari tuyisanganywe na kera umwami iyo yajyaga kwibikira niko yabyitaga kuryama ahengereye nko mu masaha 8 y'ijoro ibintu byose bimaze kugera mu rugo yuhagiraga u Rwanda nk'ibi tubona ari amazi y'umugisha uwo muhango yarawugiraga iteka ryose akuhagira u Rwanda akaruvanamo ibibi byarwayemo niko babigiraga ndakeka rero ko yaba yarabigize muri ubwo buryo azi ko Imana iriho akagira ati bwo Imana nk'uko umuntu yubaka inzu akayitirira sekuru akagira ate ngasanga wenda ko ari cyo cyatumye abigira akafata kiliziya akayitirira Kristo Umwami kandi akashinga Kristo Umwami mu Rwanda Rudahigwa yatanze mu 1959 kugeza ubu impamvu z'urupfu rwe ntiziramenyekana neza bisobanurwa kwinshi ariko abasesengura amateka bagira uko babisobanura agipfa habayeho ngira ngo mu ruhande rwa leta habayeho uburyo butatu bwabuze urupfu ari nabyo byatumye hari abanyarwanda babona ko ari bo bamwishe icya mbere agipfa babuze ko yishwe ngo n'umutsi mu mutwe nigeze aho baravuga ngo yazize ibyo bita hemorrhagie cerebrale abandi bakavuga ko yazize urushinge bamuteye rwa vaccin ngo ashaka kujya i Burayi ibyo byo baranabeshyaga urushinge barumuteye yagombaga kujya muri Amerika hari n'indi verisiyo ya gatatu bavuze ndetse hari n'abavuze yuko ngo yaba yariroze ibyo byose byagiye bibaho hanyuma rero ukumva abo babivugaga muri leta ntibabivugaga gusa ngo wumve umuzungu kanaka avuze iki undi muzungu kanaka avuze iki byazaga mu kinyamateka cya leta bitangaza urumva rero kugira ngo abantu umuntu yaguye mu maboko yabo babivuge uburyo butatu bunyuranye ugasanga ibyo bintu wabikekamo ikintu ikindi rero koko Rudahigwa ntacyo yarwaraga niko abantu twese twari tumuzi ikindi mu myaka ya nyuma umubano we n'ababirigi byagaragaraga yuko ababirigi badafatanije nawe nk'urugero yakuyeho ubuhake abinyujije mu buryo bwemewe n'amategeko byasabwe n'inama y'igihugu abyohereza mu Ijambo kwa guverineri Rudahigwa agiye yagarutse asanga ibintu barabiryamutse babishyizemo akimanuka mu ndege hari ibutare nicyo yabajije cya mbere ati mwamenya akazi karavuyeho batoya Rudahigwa ako kanya ati kuvuga akazi ndagaciye maze rero ugasanga utwo tuntu abantu ari two bahereye ariko noneho rero aho bivugiwe aho umuntu yashakira mu gitabo cya hari ubwe yandika yuko hari ahantu yandika avuga uko abanyarwanda basabye ko basuzuma umurambo we bakareba icyamwishe ibyo bita autopsy kugira ngo amenye icyamwishe rwose
haraho rero haruwagera agera kapuga ati tugira imana umugabe kazaranga tugira imana iyo mana bagize niyi cyuko bikekaga ikintu icyo ni kimwe hari nahandi avuga nanone mwima rya kigeri avuga ko yashatse kubanza kubihagarika abyanga ati njemezwa no kugira ngo ya dosiye ya autobusi yibagiranye ubwo ni hari ubyiyandikira ubwe kuko ingabo zigumaho ingabo acyakora nanone byaterwa n'uzazitegeka iyo ziba ariko zigahabwa babiriki bashoboraga kuzikoresha icyo bakoresheje abanyekongo ariko iyo zibaho zikaba ingabo z'ubwami kuko byahoze zikabigabo iz'igihugu kuko biriya bintu ntibagerashoboye kuko ese icyo bise revolusiyo ya 59 yari yo koko nange ndi muri abo bavuga ko nta revolusiyo irimo na busa ubundi revolusiyo ni iki ijambo ry'igifaransa cyangwa ry'icyongereza ry'abazungu ni ukuvuga gukoresha ingufu kugira ngo uhirike ubutegetsi bwari bushyigikiye ikintu kibi ukahirika ubutegetsi nicyo bushyigikiye urebye rero byabaye hano mu Rwanda kuko twari dufite ibintu bibiri byari bitubangamiye kandi ibyo bintu bibiri ntibabikuyeho ahubwo barabikomeje muri za 59 ibihe cya mbere bari baratwambaye ubwigenge bwacu muri ya nama ya Berlin nyine muri 59 ahubwo barwaniye kugira ngo babuze independence babimatire twe kuzafata ubwigenge ndetse bagiye no kugira ngo barabubahaye babubeshye ababwi bati independence ntituyikeneye ntabwira urumva icyo kintu ntabwo ntibagikuyeho cyari kibabaje hari nuko revolusiyo igirwa na bene gihugu cyo ni gitegezo cya kabiri nacyo abantu batibuka 59 abateka igihugu ni bande ni baba babirigi ubukoloni bwari buriho bari bafite no kubukomeza nabagiye ku ngoma icyo gihe ba muri paramehutu bifashishije ababirigi uziko muri leta ya mbere harimo abazungu igice cya kabiri cyara paramehutu ikindi cyara ababirigi bafatanije aho ngaho ubwo rero urumva yuko kuvuga ngo ni revolution atari ikozwe n'abanyarwanda tukiri mu bukolonize nta cyahindutse cyo ni ibintu by'amagambo gusa n'ababirigi bakomeje gutwara bifasha abanyarwanda bamwe na bamwe barababwira ati muvuge ko ni revolution kugira ngo tubone uko tubyitwaza iyo mwivumba gatonya yarabaye iba iyobowe n'ishyaka MDR Parmehutu rya Gregora Kayibanda rikorera mu kwaha kw'abakoloni n'abayobozi b'idini gatolika izina Parmehutu rirerekana neza ko iryo shyaka ritari rigamije guhuza abanyarwanda ahubwo ryari rifite intego yo kubashyamiranya icyari gikeneye uko ndeba ni ikintu aho kwitwa revolution byari kwitwa evolution kuko mu muco no mu mitegekere ya kera hari ikintu cyagombaga gukorwa twari tumaze kubonana n'abazungu bari bamaze kutwereka amajyambere menshi ubwo rero mu byerekeye ubukungu bw'igihugu yo evolution yashoboraga kubaho tuvuge hari nko mu bukungu bw'igihugu bakadufashisha ibikoresho bafite n'ubwenge bwabo bwa tekinoloji ngero tukagira amajyambere kuko mu byerekeye ubukungu bw'igihugu ariko ibyo ntibyitwa revolution imyivumba gatanya ya 59 yavanyeho ubwami bw'abanyiginya ishyiraho ubw'abahutu b'akarere ka Gitarama ariko ingoma yabwo ikitirirwa nkana abahutu bose ari ukujijisha na repubulika bwiyitiriraga ntawe ishingiye kuko repubulika nyayo ari ihuriweho n'abenegihugu bose ntawe uhejwe mu myaka mike yakurikiye ishingwa rya repubulika mu Rwanda havutse umutwe wa gisirikare w'abiyisi inyenzi twashinze umutwe w'izi inyenzi muri 61 ikizinga muri Uganda ni Kamwezi hanyuma tuza gushaka izina twakwitwa bamwe bati ingangurarugo abandi bati inkotanyi bose kwa Rwabugiri noneho duhitamo tuti mbese wavuga ingangurarugo yemeye kuba ingenzi noneho umwe muri twebwe ati noneho abibabriyasiyo tuyita inyenzi tinyenzi nazo ni ziracenya natwe tuzaducengera nkazo aho nyine muri Uganda
hari ha hamaze kuza za muvuma politike zituma mbese abaturage bahugira mu byabo natwe tukigira mu byacu bigasa naho bimwe bigasa naho bihura byose noneho ntidukurikiranwe kandi icyo gihe Uganda yari town independence abongereza nabo barangara ibyo bya politike nk'uko nguko hari hamaze kuvuka ubwicanyi mu Rwanda kuva 59 kandi butewe n'ababirigi na parti parmehutu ya bari bashyigikiye cyane none bagashaka kwica abatutsi no kubasenya no gutwika ibyabo byose noneho cyabireba tuti aho kugira ngo abantu bakomeze bashire reka dushakisha utunda noneho natwe tugire ni zone yo kugira ngo bahungiremo babone n'inzira y'ibajyana mu mahanga ari muri Uganda ari Burundi cyane cyane naho ngaho batangiye guhungira mbere hari fro ebyiri hari imwe dinor mu mutara niyo nari ndimo ntegeka hakaba indi disid ahitwa mu kirundo ya Kayitare indi sasa objective twari dufite yari kugira ngo nyine independence abe izatangwe ababirigi kuko ntibayishakaga na parlementu ntibayishakaga independence twe rero tukagira tuti nidukuraho uriya muco w'ababirigi wo kwanga independence bazatinya bayitangi ibitero by'inyenzi byakoreje hagati mu ntozi maze abatutsi basigaye mu gihugu imbere baratotezwa bahigwa bukware bicugwe gashinyaguro n'uruhinja rutarahumura rwaryojwe ibitero by'inyenzi muri 1933 byatumye dukaza umurego cyane hari abatutsi bari inari modere n'abandi bari radiri ariko ubwo bose bashyize hamwe bashyira hamwe bati noneho ubwo leta yemeye ko dufatanye nayo bamwe bari ba minisitiri abandi bari ba directeur ngunguko batuye ahangaha i Nyamirambo niho bari batuye nuko hanyuma igitero cyacu cy'i Bugesera gituma bavuga ngo nibo ngo ibyitso byacu barabica kubatwara mu Ruhengeri babashyira kuri Nyamagumba ku manywa kubarasa execution ofisiyeri babica bityo biratubabaza rero cyane tukaza umurego turwanya parmehutu tugiha independence yari imaze kuboneka uzi ko yabayeho muri 1932 nuko turayirwanya sasa impunzi y'umunyarwanda yari ibayeho ite mu buhungiro icyo gihe kuri leta y'u Rwanda umunyarwanda w'impunzi yari umwanzi w'igihugu uwo ari we wese akitwa inyenzi inyangarwanda ntiyari afite uburenganzira bwo gukoza ikirenge mu Rwanda no kugera mu kindi gihugu ntibyari byoroshye kuko impunzi zari zarakomanirijwe kuri viza hari ibihugu zitashoboraga gukandagiramo umunyarwanda w'impunzi ntiyari yemerewe no kwidagadura bijyanye n'umuco nyarwanda kuva tugihunga ibindi byose twari twarabitakaje ntabwo twari tugishobora gukora politiki ntabwo twari dufite ububasha bwo gucuruza nk'uko tubitekereza nk'umuntu uri mu gihugu cye ikintu twari dusigaranye cyari umuco wonyine ni nawo twagenderagaho ariko leta y'u Rwanda ntabwo yigeze duha amahoro kugira ngo uwo muco tuwukore batangiye kera bikabananira bikagenda bibananira kubera ko aho twari turi nabo barwanaga no kuri ako gasigisigi dusigaranye nyuma yaho haje kuba amateka asa n'ahindutse havuye abantu benshi b'impunzi b'abarundi bari ino batashye iwabo umukuru w'icyo gihugu ngo akoze icyo bitaga leta y'ubumwe guverinoma y'ubumwe ubwo birahinduka pepe abari bavuye ino bari nk'ibyitso bya leta y'ino bakora uko bashoboye kugira ngo umuco wo kongera kubaho nibwo baduhagarikaga bahereye kuri iye bakurikizaho uwitwa Rurangwa Jean Marie Vianney hanyuma noneho baza gukurikizaho n'amatorero yose pepe tujya mu icuraburindi ubundi twari nk'iye jisho rirebera abandi tubatekerereza noneho pepe turaryama turasinzira ariko ntitwarekeye aho twakomeje kurwana n'uburyo umuco utarembera ngo birangire kuko utagira umuco wapfuye ariko tukaba nk'abapagasi b'umuco ntabwo twari tugira abahanzi byuzuye kuko iyo udafite ahantu ushobora kujya kwerekanira
ibyo ibihangano byawe ukabyandikira kugira ngo bigume mu nzu ukabyigishiriza kugira ngo bigume mu nzu basanga hari umuntu uririmba bagacinyiza basanga hari umuntu ubyina batereka reka byabaye ibindi bindi muri iyo minsi ya nyuma cyane cyane hatangiye mbere yo gato hatangira intambara yo kwibohoza no muri iyo ntambara yose byabaye ibindi bindi hari umuntu wino uvuga ngo dura macenga natwe byari amacenga twacenganaga nabo turi kumwe nabo bageraho babibyitso birangira ndetse barya n'amafaranga leta yino yatanze amafaranga menshi cyane kugira ngo uhagarike umuco kuko wabonaga ko ari wo ufite icyo ubwira abanyarwanda kugira ngo bahuze tukagira ibyago twaracengewe muri abo banyarwanda harimo bamwe bakorana na za ambasade z'u Rwanda cyane cyane niyo ngiyo ariko twagerageje kwitabaza amategeko y'amahanga amwamwe arengera muhanzi ku munsi mukuru w'impunzi tukabikora ubundi tukaba dufite abantu b'inshuti bo muri icyo gihugu tukabibitirira akaba aribo bitirirwa ko aribo babyanditse akaba aribo babikoze wowe ukagenda nk'umwigisha hanyuma ukabikora byitirirwa we ukabyemera bikitirirwa we ndetse hari na bamwe bashatse kubyitwaza kugira ngo adutware ibihangano byacu ariko ukakora uko ushoboye kugira ngo werekane ko ari ibyawe nawe yagukundira nterekane ko ari ibyawe tukabinyuza muri izo nzira kugira ngo dukomeze turwane urwo rugamba hakorwaga ibintu bibi nko kuza bagasanga hamanitse ikintu igishusho cyerekana ibihangano byaho bizakorera bakaguhamagara ukajya kumva ministre araguhamagaye gutumyeho akaza kukubwira ngo kuki washushanyije ibicumu ngo biriya bicumu uzi ko Habyarimana atabikunda watekereza ko amacumu atari yaza guterwa Habyarimana yanditse ku gipapuro werekanye nk'ibintu bya kera ku ngoma ya Rwabugiri ya Ruganzu ingabo ugasanga ntaho bihuriye hari n'umuntu wigeze kutubwira we yari yarahawe amafaranga bigaragara n'umuntu wari perezida wa ikipe ya Kiyovu turabimenya amafaranga menshi yo kugira ngo he kuzagira ikintu cy'igihangano cy'umunyarwanda uraho ngaho cyongera gutambuka wajya kumva ko umuntu arakubwira ati ngwino lo gouvernement rwande etankorere leta y'u Rwanda yarakaye cyane yarakajwe n'igisinya kugira imana yarakajwe n'ibyo mukora kuki mwandika kwandika se ku munda ari uburenganzira bw'umuntu naho yaba ari iruhande rw'uburiri ko igihe yagize ikintu cyiza umuntu yandika avuga ati ubu rero ntabwo wongera kwandika kugira ngo uyibonere uruhushya hoje tujyane muri ambasade yanyu y'u Rwanda abizi neza ko iyo ambasade atari yacu abizi neza ko ari ya leta iturwanya ariko akakubwira ati kugira ngo wongere kwandika wongere kubyina wongere kuririmba ku mugaragaro ubwo rero tujyane muri ambasade hanyuma mugusabira uruhushya n'inshuti yanjye ugaseka nyine kuko ubuze kwagiragwa neza cyangwa se umuntu akaza akaguhamagara ati kuva ubu ngubu kugira ngo bitambuke mbihe uruhushya jya wandika ibintu bitagira icyo bivuga écrire des choses qui ne signifient rien abahanzi b'ukuri nuko bagomba kubigenza ukumirwa ubizi hazaga umuntu akakubwira ati ati Kagame yaraye kumutakura ati nimushake abahanzi ubwo nibo bamuzanye Kagame yari kumutakura sinzi kuhazi na hantu hateye ubwoba ati Kagame yaharaye bati ubwo rero abahanzi baratangira bamuririmbe bakadushaka Habyarimana yazaga mu gihugu twari turimo abahanzi bakabafunga mukajya kubona uko abantu baraje nimugoroba bati wagira Imana akakubwira ati ntuva nusohoka birakumerera nabi wagira ibyago bakajya kukubika kugeza igihe azatahira abantu birirwa barwana intambara ku isi hose bashaka kwiga ikibanziriza ikindi ari umuco cyangwa politiki abazi gushishoza no kureba kure bazi ko kamere ya buri muntu ya buri gihugu iri mu muco we abantu bamwe bakomeye bishingikirije umuco kugira ngo babone uko bazamura amajyambere yabo nk'uko bayivuga bati utagira umuco wapfuye ni koko abo rero baryaga batyo ntabwo byari gusa ntako ari ugukina bari babizi ko uwo muco ari wo gihangano gikomeye gishobora gutuma no muri politiki ukomera babyita akagozi ka bugingo gatuma u Rwanda rudacika u Rwanda rwari rugiye gucika ni ukuva rero ko ababigiraga abo bacinyizaga ibyo bintu yari intambara nk'indi nk'uko barwanaga mu Mutara nk'uko barwanaga mu Birunga bashaka ikintu kibuza abantu kujya hamwe kandi kuko umuco uhuza abantu ni ihuriro ni isangano ibyo byose byakozwe n'umuco